Mana we, mba mvuga ati nzongera nshyiraho. Noneho Faridike naje kugera aho mbona ntabwo ari tatouage nkwiriye. Narayikundaga iriya tatouage, ariko nta kabuza hari umunsi nzajagura nyisubizeho, ariko nyishyire ahantu hatagaragara. Narayikundaga. None ndangije, shamana, kugira igichéri nabyo ni bibi. Uzi ko ugira chéri akanagutegeka? Umwana yaraje arankomprima, ajya gukuraho cyize kiwe, yahisemo amahanga yajya kuyikura, mba nshyizemo rino baba uri kumva. Ariko nawe yari yambwiye ngo ngende ngo banshyireho urusenda, ngo nyine handi hari hano, murabizi ko hari hari fakidike, ngo banshyiremo urusenda cyangwa banshushanyeho pome. Ntamwe mwibaza ibyo bintu, nk'icyo kintu nari kugenda mvuga ko ari igiki? Ubu abantu bari kubona mfite urusenda, nari kuvuga ko nkunda urusenda. Nagiye kumwemeza, mbanishyiriyemo kano kababa. Ino tatouage ubu niyo ya mbere mfite nkunda. Hano hejuru handitse "Trust no one". Noneho naratashye, abona nanditseho rino jambo ngo "Trust no one". Yambwira tukansubiza amafaranga yanjye. Ndamubwira ati niba waba utekera Imana icyayi wahita ubona. Umva, ba bakobwa ba kera bitwaga inshinzi barindaga umwami harya, nahise mbwira ati nanjye nahita nkubera inshinzi kano kanya, kuko nari namubwira ati kubera yashakaga igisenda kinini tu. Arambwira, kandi njye yari afite agatatouage gatonya ka fakidike, arambwira ati rero ugende si ubu nabibereka ute, nk'uko bahera hano gutya ari urusenda gusa. Ndavuga aba nanjye ibaza urusenda rukwira ku ibere ryose, vuga ati icyo ni igiki naba nshyiraho? Ni ukwereka abantu ko nashaririye se, ko urusenda ruryana, ko ndyana ndi igisimba? Aranca niba ari ukubera wenda yabonaga ko nkunda no kurya urusenda rwinshi, arambwira tuzashyireho urusenda cyangwa pome. Ndagenda nishyira akababa, ariko fa yanjye nirasira mwayiraba igaragara, bandikaho ka "Trust no one". Mon amour, tu es belle.